Pere yuko rugamba rukara abera twuzuzwa imbaraga mbere yo kugera aho twiheba umwami yindukira kugawa imigisha ikisukiranya adufite mu biganza bye nidutinye imirindi y'abanzi kuva kera yaratuzi ari ibihamya byishimo ibyo mpesa kuko ari papa kuko ari papa kuko ari papa natwe tukababana. Waba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika? Iki ni cya kigo cyigisha muzika ku rwego mpuzamahanga. Bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi audio production. Umunyeshuri wize muri iki kigo abankenerwa na tumurebereho ku murimo abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda babifashijwemo n'iki kigo mu rwego rwo gukarishya ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije secondaire, yewe n'abarangije kaminuza. Kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenye ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko. Ukeneye kumenya byinshi birambuye wasura imbuga nkoranyambaga zacu YouTube, Twitter, Instagram na Facebook kuri General FTV Rwanda cyangwa ukadusanga aho dukorera Kigali Kimironko. Ku bundi busobanuro wabariza kuri 0788 82 8205 cyangwa 0788 71 75 69. Isi ya none, ikoranabuhanga ni ryo terambere ryawe ry'ejo hazaza. Vitesi uraririmba ariko igo tuturabose tumushye Unza neno turaho kandi. Namenye bafata indaba gute ko ibintu nabimenyereye. Barazakira. Yego. Karirimba twumve. Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Eh, ngo kandi Nakomeza mango kandi? Kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye. Imana ishimwe cyane. Umukobwa wa mbere ampaye indabo. Dore igisubizo ku bakoresha YouTube channels ndetse namwe mufite impano zitandukanye. GR Studios yababereye igisubizo aho dushobora kubakorera YouTube channel mu minsi 12 yonyine ikaba yabaye monetize. Ikindi kandi ku muntu ufite YouTube channel yabaye monetize akaba yarabuze verification code za ku iposta, ngwino tugufashe kuyibona channel yawe batarayambura monetization. Banyempano namwe tubafasha kumenyekanisha ibihangano byanyu. Akarusho kubaririmba nuko tubakorera indirimbo audio na video ku giciro gito, kandi tukabafasha no kubashakira promotion yeshi hashoboka. Tugufasha kwiga umuziki no gutunganya amajwi n'amashusho, video production na audio production, kubakenera amafoto na video by'ubukwe, anniversary parties, gufatisha filimi na comedy, ibiganiro binyura kuri YouTube, cyangwa ukeneye kwamamaza ibyo ukora, tugane muri GR Studios tubigufashemo. Ukeneye kumenya byinshi birambuye wasura imbuga nkoranyambaga zacu YouTube, Twitter, Instagram na Facebook kuri General FTV Rwanda cyangwa ukadusanga aho dukorera Kigali Kimironko munsi y'isoko ku Ingenzi International Music School.
Ku bundi busobanuro wabariza kuri 0788382050 cyangwa 0788717359. Isi ya none ikoranabuhanga niryo terambere ryawe ry'ejo hazaza.